Ikibazo nyine yari kurunguruka mami. Yari kumuhengeza ari koga muri douche. Ntabwo yabikora. Daddy, nyizera. Nyizera ibyo mvuga ni ukuri. Nsanze ari Mumamagare. Gawayi wayi. Gawayi wayi. Gera hino baragushaka. Ntabwo yabikora ariko. Ye nabibonye. Ntabwo yabikora ndabizi. Niko sha ngo bimeze ute buriya ni ibiki barimo gukora? Patro, njye nta kintu nari ndi gukora rwose. Nari ndimo nkora isuku nibyo nari ndimo. Nagusobanurire neza, njye mubonye ku muryango ari kurunguruka mami wanjye. Mpita nza mumuhamagaye ahita akubura kandi ntabwo ari byo yari ari. Umukobwa azamuraho na. Njye nakubonye. Nigeze umbona mbikora kurunguruka mami wanjye. Patro ratari kumbeshya ibintu ari kubeshya ntabwo nakugera nkora ni. Daddy ntabwo nakubesha. Ntabwo yabikora. Daddy ntabwo nakubesha njye namubonye. Daddy jya unyizera ni ukuri namubonye. Ntabwo yabikora. Maze njye namubonye. Namahanaha. Do mu izina ry'Imana njyewe wirahira izina nakubonye. Patro sinigeze mbikora sinzanabikora ariko uyu mukobwa wawe. Daddy njye narakubwiye uzaza n'undi mukozi wundi njye ntabwo yabikora ndabizi. Yanyizeye. Ndamwicungira. Ahubwo njye nakubonye. Subira mu kazi. Unyicungira rata Patro. Subira mu kazi. Kanigere mu kazi. Dore mbese uko kigenda. Njye nagushaka. Nagushaka. Ihangane ariko ntabwo yabikora ndamubonye. Namubonye. Daddy njye namubonye ari kurunguruka mama ni ukuri ukungisha impaka. Ntabwo yabikora. Nyamara nyizera. Nyizera hari igihe nawe uzabyibonera. Ndamwicungira mukobwa wanjye. Ni ukuri nawe hari igihe uzabyibonera. Kugira ngo njye mba ndimo kukubesha. Ndamwicungira sibyo? Nta kibazo. Yego. Naho ubundi nzamwicungira ntugire ikibazo. Reka mwizere papa, naho ubundi ngewe uramukoza nifite n'ikibazo ngewe ko azanamfata ku ngufu ari gutangira guhengereza mama se ndi kumureba. Ariko sheri wowe buriya ni ukubera iki? Ariko sheri wowe buri munsi. Ariko sheri wowe wagiye ureka ko. Ariko sheri nawe buri munsi nyakuri. Sheri nawe Sheri wowe sheri wowe sheri. Sibyo? Ariko si sawa? Ni kanari. Twongere. Meza mama. Ndi ku irembo nari ndimo kota akazuba maze bwakeye neza. Daddy yagiye yanze gukubita ikiryamye. Daddy yagiye cyane. Amaze kugenda mu kanya maze yanakwandikiye SMS kuri telefone yawe. Ibura naritsinziriye sinari. Yanze no kukubyutsa. Ngo genda undebere telefone mu cyumba muhamagare. Yego mama. Sheri bite ko wagiye utansezeye ka SMS gusa si wari ubone nyine nkabona udahari karamarira ka SMS gusa wari ubone kamarira ikishiri ko Kumva cyane kugenda utsinze. Mama wampaye agasuhuzo Dodi. Dodi bimeze bite? Maze nagukumbuye. Iyi ice cream yanjye urayizana. Dodi ndagukunda maze. Iyi ndi kumwe na mama. Iyi. Wayi agiye kutuzanira icyayi maze. Wayi ihute mama yasonze nawe. Mama nibwo abyutse. Ase nkawe wajya wihuta urabona mbere wanjye adashonje. Mabuja icyayi vuba vuba. Kandi njyewe naranabivuze. Gera vuba vuba. Ubwo se urukubona najya mu kazi atanyweye icyayi ubu wakagihishije. Mabuja reka ngigire vuba nyizane. Gera vuba vuba. Wituma nacumura atanyweye icyayi. Ukumubaze si icyo utari wagihishe. Ariko Dina gahaye wayo wagiye umutwa. Ukuntu uriya mukozi aba yinyitwayeho nabi. Aba ari kuntuka ngo ndagashinzi ngo n'iki n'iki we nuko mutirirwa ndashaka. Ariko ujye umutwara neza njye mbona nta kintu. Nta nubwo akazi ke kagenda neza mba namufashije nagize ute ibyo byihorera ma. Mugomba gufasha nyine. Wewe na Dadi murarwanye njye uzamubaze ndamufasha ariko sinzi icyo. Nose nkubwira none se mbabibwira njye mubwiye nabi. Umubwira neza witonze utari kumukabukira. Mami ndazatuma gukundakaza. Ngo tuza mwana ariko nawe ujye umutwara neza gake. Uzajya ariko guhora mwana. Uzajya umutwara gake cyane uzajya umuha. Reka nza kunywa icyayi. Mama ugiye mu kazi? Amaze gukirenza irembo. Dina usigare mu rugo neza. Iyi ndasigara mu rugo neza mama. Dina ngiye mu kazi rero usigare mu rugo mama. Kandi ubona ko wabaye mu rugo neza. Mama ariko njyewe narakubwiye gahaye wayi tubana neza. Sinzi n'ibyo ushaka kuvuga ngiye urugo neza rero nimuze gushwana. Kuri mwe mwese mubana nyine nk'abantu tuze ku rugo. Mama ugira akazi keza. Dina nanga kugira ngo nyine mumubwira negereze duhure ku meza namwe. Yego mama ndabakunda. Ngere neza. Mami bye. Bye. Akazi keza. Sawa. Kiriya gikozi bahora banyura buri munsi buri munsi. Gusiga kumwita byagenze. Meze bite be? Sha maze wansuye siko mu rugo nabari. Usure? Iyi cya gikozi nicyo gihari cyonyine unsuye nta kibazo. Okay, nari nayiteguye ndaje noneho hanyuma y'iminota mike ndabakugezeho. Oh wow, be maze nari ngukumbuye cyane. Mwah, ndagukunda. Sana ngaho ihute ndagutegereje. Sawa. Hano hari isuku gawaye waye bizabivamo ra mabasi asa nabi mana we kosi cyane cya bose ko kirya cyane urabona ko uburyo cya cyayigize koko naye ngiye kuyihanagura akazi karanyishe hano na reka nayo nyose rwose fata amazi ndebe uburyo nabikora ibintu rwose bimeze nabi ibise nzamenya ibyaha byo ko mbona ari ibizungu koko mwokagira Imana ibi nabyo bizagenda mbyiga ariko Aiwa Karame pereza Skege witagahora ariko nawe ariko se none umukobwa ukuntu nkaza wari umukobwa wa Mabujana bitabana genda ufungure uriya mushitsi uri hanze abantu baba komanga ni bandera abantu baba bajya hehe turaza aha ngaha ndaba. Na patro njye sinagusuhuza nta nibwo binaho. Ubuse patro nariyo mabuja ntabyo ugiye he? Urabona ibintu bitarengeje urugero. Yawe be nari ngukumbuye maze ni wowe. Wahaye. Shameze neza. Karibu maze mu nzu. Mbese byo bimeze biteze? Nta kibazo maze ndashima. Ase ntabwo wari unkumbuye mwe? Cyane maze nari ngukumbuye. Ah, kabisa umeze neza muri iyi minsi. Yewe sheri kabisa. Ndagukunda. Ceceka ariko nawe uri mu ziba. Reba n'ukuntu ndagukunda nka buri cyo. Ceceka ariko nkubwire wajya inyuma. Ndagukunda sinzakureka. Iki gikoze batete nabibabwira bakabihakana. Reka muri isuku hano. Ceceka ariko maze nkubwire. Ndagukunda. Zayo wajya unyumva ariko wajya unyumva. Ndakwirukanisha n'amazi nyine ibyo icara unyumve. Nigendere reka nigendere. Hagarara ariko unyumve. Nigendere. Umva ndatorosha uko bashoboka kose nturare hano. Ni umukozi wanyu kuko nawe umeze nk'abahanganye. Bimeze bite? Sha byihorere kiba cyansuzuguye. Nabamame bakavuga ngo ntabwo twumvikana kandi niwe ubitera. Nta kibazo ariko none se. Sha meze neza maze. Izuba se shashe. Wandusha. Yewe gasheri we nta kintu nshaka kabisa ariko nari ngukumbuye byatari cyane. Reba ututwara barankuwe no gukunda jya kurora imbere. Maze mbe njyewe nshaka gukoresha umusatsi. Gukoresha umusatsi? Ajya gukoresha nangahe? 15,000 gusa maze. Sha ngiye kuzagukoreshereza kabisa uyu musatsi wawe ariko nanawukunda. Shuwa mbyizere. Ngiye kuzagukoreshereza. Wow, maze ndagukunda. Asante be. Nagukumbuye. Kandi tukitwa. Ukuri kw'Imana ngiye hari ikintu nshaka gusaba. Ubu se ni iki? Icyo ushaka bari cyo. Icyo ushaka bari cyo. Usuhuze muri make. Muri mu biki?